Hari igihe ndeba compétition twari dufite mu muziki wo mu Rwanda, wasubiza amaso inyuma, wareba ibihe twarimo umuziki ugikomeye, ugifite competition, amagurupe agihari, abahanzi bahangana mu buryo bw'umuziki, mu buryo bwa entertainment. Ariko uyu munsi ibyo bintu byaracitse, ibyo bintu byarashize. Uyu munsi umuziki abahanzi bawujyamo ubona nta competition, abenshi bakawushoramo amafaranga for nothing. Ariko mu myaka yashize hari ukuntu wagiraga gutya, wareba side imwe ukabona Urban Boys ihanganye na Dream Boys, wareba indi side ukabona Jay Polly na Riderman ku rundi ruhande, wareba ku rundi ruhande ukabona itsinda Just Family na Family Squad. So byari ibintu byiza, byari ibintu birimo competition. Ariko uyu munsi nta competition tugira, nta competition tugira. Sinzi niba mujya mwibuka competition ya Urban Boys na Dream Boys. Sinzi niba mujya mwibuka umuziki twari dufite, abaraperi bari bafite competition, ba P Fla, ba Fireman.